ameniwe, ameniwe, mana yacu. Aiwe, ameniwe, ameniwe, ameni. Aiwe, ameniwe, ameniwe, ameni. Aiwe, ameniwe, Said away, ameniwe, ameniwe, turabana b'Imana we. Nishoboye. One, two. Tuvuga ngo haleluya. Haleluya. Tugiye gusirimba. Abari inyuma tuzamure gutya. Haleluya. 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 Ameni. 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 Tuzamure gutya. Amen. Ameni. Ameni. Utangire. Tege. Hashim. Numwana wayo Yesu wampinduye mwigira gutya Hashimwe Imana Numwana wayo Yesu wampinduye umwana w'Imana Naruwa gupfa zisibicumuro okubw'amaraso ya Yesu aye ameniwe ameniwe ameni ameniwe ameniwe tugiye gusirimba. Ameni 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 umwana w'Imana ameni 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 umwana ameni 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 aiwe ameni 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 turimbi goshamba aiye ameni ameni ai ameni ameni aiye ameni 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 tegera gashakayo Hashimwe Imana Umwana wayo Yesu wampinduye umwana w'Imana Naruwa gupfa zisibicumuro kubw'amaraso ya Yesu ndi muzima Hashimwe Imana Umwana wayo Yesu wampinduye umwana w'Imana Kumanywa ndaruririmba ijoro rirangateba Umarigoba rutuma ndirimba uko turirimbe kubimenya nibwo buzima kumanywa igende mbeba batoba we watetesheje ubo wazize iki
turusheho kumusabira shenge ngo zarwubake neza. Amashyi menshi kuri Nyampinga. Yamenye yuko uyu mwiza adakwiye gutambukana irungu, agira ati bisigo n'ibisingizo ba nyirasenge batigwe bikwiye kumuherekeza. Ndagira ngo munize umurindi w'amashyi dushimire ababyeyi beza bagaragiye udasumbwa kugira ngo atajyari mu irungu. Reka saba abashinzwe umurimo wo gushyashyana badushakira ibyimbo byiza, aba babyeyi beza bateke, hanyuma bitegereze igitaramo cy'umukobwa wabo baguwe neza. Reka banyuriye inzira. Ubundi kera amashyi agikunda kuboneka ubu wajya kumva ukumva abantu barabashimiye. Dukomeze tubashimire ko abangaba nibo dukesha igitaramo cyiza. Reka nsabe n'aba bari beza n'aba batora ibyimbo. Mwarakoze guhagarara na Keza mugatuma imyiteguro gutungana, mwarakoze gutuma igitaramo kitwizihira kandi igitaramo kibaye cy'abagabo gusa n'icyatubera. Mwarakoze kuba data umwarati numvise ijwi ryanyu ryiza rindareka ubwo nari ndi ku murimo wo ku ruhimbi atari komisemo kuwukika mbita abanyengoga. Muraho muraho mama, muraho muhagarare murya wino hano yana Esperance mama, ndagira ngo ibiganiro twakoreye mu rugo ibyo wakoranye n'ababyeyi n'abanyogosenge n'abakuru bawe ndetse n'abarumuna bawe uracyabyibuka ni byinshi. Ubu rero nta mpamvu nini itumye mpagarara aha ngaha kugira ngo kuvugishe, ni ukukubwira ko ibyo wifuje twabigukoreye. Bariya abantu reba ari imbere n'abantu bose baherekeje ndanyuzwe. Aho inyuma uhindukiye ukareba nkureba turebe ko bikunda. Kebuka neza mama, kebuka na ruya ruhande rundi. Aba ngaba ni umuryango wawe wa Gasita, ni kwa banyokorome, ni abaturanyi, ni itorero usengeramo baguherekeje, baje kugushyigikira muri ubu bukwe bwawe. Maze rero twari dufite amatsiko yo kubona Ndanyuzwe, twamubonye. Izina ryiwe yitwa Ndanyuzwe. Bene Gasita bambwiye ngo nkubwire ko banyuzwe. Mu by'ukuri twanyuzwe twese. Amashyi menshi mwokagira Imana. Maze rero tuguhamagariye kugira ngo tukwereke sobukwe, noneho gayatweretse Ndanyuzwe, natwe tugomba kukwerekana. Haguruka. Icyo tugusabira, ugiye kujya muri ruriya rugo, ntugiraga ngo uracyasubiye inyuma. Ni safari twaherekeje. Turava aha ngaha tujya ahandi, ariko mu nzira zigana kwa sobukwe nta kundi. Maze rero twakwifurije umugisha wo kubyara abana b'ubwoko bwose, abahungu n'abakobwa, gutunga ugatunganirwa, kugira ubuzima buzira umuze, kugira ubwenge bwagutse no kumenya Imana biyambaye. Muvandimwe inshuti yanjye, basaza bawe nibabe nk'abakurekuraho gato, uze umusaza sobukwe akuramutse. Ngo uyu mugeni wawe waje usaba, wumvise ko ngewe ko rwanjye ruhande nanyuzwe, nawe uragira ukuntu watura. Imva ngaha ndahinda igitengo numve ko wenda afashe ibirenge hasi bigafata. Urakoze. Ntabwo noreka kunyurwa n'umuzukuru wanje. Yego. Kandi noneho nuriya muzukuru wanje baramutwara yitwa ngo Ndanyuzwe. Urumva kunyurwa hano iwacu ibyareka kubaho. Yego. Ndagira ngo banyuzwe kera bazi kuko urubavu rwe ruzoba Keza.
rero turagushimiye rwose kandi natwe turamushimiye kuko ndanizo yamushimye. Asigaye papa we yakubwiye ngo uri mu nzira zo kugana mu basinga, nuhagera tuzobona kwiyegereza. Murakoze. Subira mu mwanya wawe. Ngaha amahoro y'Imana. Ati baramubanje namwe nabandikiye inzandiko, ndabizi ko mukunda gusoma. Ati reka mbaramutse ubundi musubire mu nka, murabizi yuko ubu bigezeho urugamba rugomba abagabo. Ati mwebwe rero ubu mukwiriye kujya mu mirimo nyine, mukunda gusoma nicyo kintu yamenye. Ngaho rero nimuve muri uwo mujishi musubize. Erega ubu ngubu wamaze gutanga gahunda, ubu wamusingira hanyuma batamurekura tugaca iteka. Ntorora. Noneho ati rero ati ndaguhoberera hirengeye, atunyemerere mbanze nkugeze ahirengeye. Naro urwanyu mararushoje namwe mubirebere kure nkanjye. Ko nanjye ndabirebera hirengeye. Ubu noneho ubwo mugeze ahirengeye uze kwemera wongera uhindukire umuhobere, nushaka utindeyo turagutegereza. Mubwire ngo nawe nategereje kuzaza aturaho sarure isumba kura amasimbi. Ntorora. Komeza umuhobere rwose ku buryo bimenyekana ko ari umuntu uhobeye kuri uyu musozi. Atumukunzi wanjye nari mukumbuye kandi nzi ko iki gitaramo kizatwizira twembi. Ati nari mbizi ko itari kizahura n'umunezero wacu kugira ngo utubere. Ati niwakira ibihumura neza. Iki ni ikirango cy'uko munezero ngo utazatuba, uzahora unyizihiye. Uzambera ingoma ijana, nzakubera inkingi wegamiraho ukema. Uzagubwa neza undora kandi uhumure. Iki ni ikimenyetso cy'uko urukundo gukunda rutazakonja, ruzahora n'itoto, ruzakwizihira, ruzakubera. Uzakomeza unyurwe. Ingoma ijana, uzagubwa neza, uzajya undeba wishime. Iki ni ikimenyetso cy'urukundo gukunda rutazasaza. Ati kandi muri iri pfundo hapfunyitsemo irindi, atunyemerera ryo ndi gutamirize. Ati iri pfundo ni 2 in 1. Ati kubera ko nyine harimo byose, harimo n'ibindi birango byuko urukundo ngukunda rutazasaza. Ati ni ikirango nyemerera nkigutamirize bimenyekane kuri iyi misozi yuko jewe nawe duhuye kandi ko tubaye umwe. Uri cyambara, uri umukobwa natoranyije mu bandi nsangura bahiga, mbona urambereye. Yego, atunize ikiganza gutamiriza ibi byiza mukunzi wanjye. Ati niwakire mutima utatsya n'ubutore, niwakire iki kimenyetso kikubere, iki kimenyetso kikwizihire imbere y'imbaga unyurwe. Umbere wanjye najye nkwizira. Ati reka nongere nguhobere numve. Ati nguhobere. Yego. Ati si ibyo gusa kandi. Ati ubwo nateraga izi ntambwe nari mfite impano. Ati gagira n'abahereza bangaragiye kugira ngo ukunde uberwe, ukunde unyizihire, ukunde unyurwe. Ati igitaramo nkigutuye kikwije. Ati niwakira impano nayikubere. Ati kandi n'itangiro ry'umunezero wacu. Nukubwira ko urugendo duteruye tuzarusangiramo ibyiza. Ati kandi nzahaba wese, nzakurinda icyaguhungabanya, nzamenya yuko urukundo rwawe nkwiriye kurubungabunga. Ati ibinezeza umutima we nzabimenya, hanyuma bikwizihire ingoma ijana. Zari kera abantu bakenezerwa nk'uko unezerewe, wajya kumva amashyi n'impundu biragutuwe. Ariko nyine impamvu nukubera ko bari kwitegereza ibibera ahirengeye. Umwana ati nanjye nuko. Ati namenye yuko uzagera muri igitaramo. Ati ntegura impano ikwiriye kukubera, reka nsaba hereza bigize bugufi impano ikwiriye guturwa umukunzi. Ati impano nikubere kibi kimenyetso cyo dutereye ubuzima bwo guhana. Ati kandi nzajya guha impano uko bukeye nuko bwije. Ati iminsi zasimburana tuvunye ihobe. Ati nzajya nkugerera impano mu bika byombi. Ati kandi ku munsi usimburanye n'ubundi nzajya ngutegurira impano nziza igukwiriye. Reka nsaba abahereza bigire bugufi twakire. Reka nsaba abahereza bigire bugufi. Ati umukunzi wanjye akwiriye kwakirizwa ibyiza. Ati kandi akwizeye kwizihirwa, iki gitaramo kikamuturwa akanyurwa. Reka nsaba abahereza batwemerere bigire bugufi kugira ngo yakire umukunzi we
kandi koko ni keza, izina ni ryo muntu. Bati nimutwizihire, mutubere, mudukwire, museke nka kuriye nyine, mujye mumwenyuramo bigaragare ko nta shyari. Urabona ko n'akamikazi byamugoye neza. Yego, mugende muteke mu bwiza bw'Imana. Reka duhamagare n'abajene papa, n'abagabo b'ibirenga n'intarumikwa bagaragiye Freddy. Bati twagutanze muri iki kibanza, tubona ibyiza bikibamo, turavuga nawe reka tugutumire uzaze wizihirwe. Kandi watugiriye neza, dukwiye kugushagara ko wagiye gutoranya mu bakobwa utoranya uhiga abandi. Warakoze gutoranya Keza, izina ryo muntu n'umukobwa ubereye umuryango. Ni umukobwa Musinga azajya areba akanyurwa. Bane bamugisha murakoze cyane. Reka dukomera amashyi abantu batoranyijwe ngo bagaragire umukwe n'umugeni. Tubashimire, mwarakoze, muri abantu b'icyubahiro, muri abo gushimirwa. Imana ibaho umugisha. Reka mutwemerere, reka nsabe umukaraza yitse ishakwe, dutumire ababyeyi bibarutse uyu mwari. Nze gusaba bene Gasita tuze guhuza amashyi, duhuze impundu, duhuze ikobe, duhuze ibyiyumviro byacu, dushimire ababyeyi bibarutse Keza bagatuma uyahinduka impamvu yo gutarama. Babyeyi mutwemerere mu cyubahiro tubagomba, mwishema mufite, mutwemere mutere intambwe imbere y'iyi mbaga, imbere y'imiryango. Tubashimire, mwarakoze, muri beza, muri ab'icyubahiro, ntimurutwa, ntimusumbwa, ntimuhigwa. Muri ababyeyi b'icyubahiro, mwarakoze kubyara ndetse no kurera, mugatuma Keza aba umukobwa ukwiriye gutoranywa imbere y'imbaga, tukaba twambaye iki cyubahiro. Mwarakoze babyeyi, nimuze mugaragira aba bana, hanyuma babashyiriza impano zo kubabwira ko muri abo gushimirwa. Reka nongere mbasabe ko duhuza ibyiyumviro byacu, tugashimira ababyeyi. Mwarakoze, muri abantu b'icyubahiro, imbere y'imiryango mukwiriye kuvugwa ibigwi. Reka nsabe ababyeyi bandi bari hano nabo bafatanya natwe kwishimira abangaba barakoze kubyara no kurera, ab'Imana yahaye umugisha marakagwira. Reka nsabe abahereza ba Freddy bigize bugufi impano akwiriye gutura ababyeyi. Ati mugabo w'indekwe wibarutse inyamibwa, ntabwo dufite impano zingana n'ibyiza tugukesha, ariko twemere wakiriye impano data. Ni wakiriye impano ikubera icyubahiro, ikubera ishema, iri kambo ritamirizwe ku munsi wawe, ihinduka inyungu yo kubyara no kurera, n'uritamirizwe mubyeyi. Reka iyo nkoni twese dukoreho. Mama arambura ikiganza akore kuri iyo nshyimbo. Ati data uzahorana ishema imbere y'imbaga, uzakomeze kubahwa imbere y'imiryango, imfura ziteranye uzavugwe neza, uri uwo gushimwa, uri uwo kubahwa. Warakoze kutubera data, warakoze kuduhesha agaciro. Tuzirikanye imvune zawe zose, tuzigaruyemo iki cyubahiro ukwiriye guturwa ushimwe. Ati mama mubyeyi waduhesheje iri shema, tuzirikanye yuko bati mubyeyi watengasiye inyamibwa, we watanze agaciro kugira ngo uyu nguyu abo gutoranywa, we watumye uyu nguyu atubera inyamibwa, we watumye uyu nguyu abo. Ati mugabo w'indekwe wibarutse inyamibwa, ntabwo dufite impano zingana n'ibyiza tugukesha, ariko twemere wakiriye impano data. Ni wakiriye impano ikubera icyubahiro, ikubera ishema, iri kambo ritamirizwe ku munsi wawe, ihinduka inyungu yo kubyara no kurera, n'uritamirizwe mubyeyi. Reka iyo nkoni twese dukoreho. Mama arambura ikiganza
akore kuri iyo nshyimbo. Ati data uzahorana ishema imbere y'imbaga, uzakomeze kubahwa imbere y'imiryango, imfura ziteranye uzavugwe neza, uri uwo gushimwa, uri uwo kubahwa. Warakoze kutubera data, warakoze kuduhesha agaciro. Tuzirikanye imvune zawe zose, tuzigaruyemo iki cyubahiro ukwiriye guturwa, ushimwe. Ati mama mubyeyi waduhesheje iri shema, tuzirikanye yuko bati mubyeyi watengasiye inyamibwa, we watanze agaciro kugira ngo uyu nguyu abo gutoranywa, we watumye uyu nguyu atubera inyamibwa, we watumye uyu nguyu abo ukwiriye gusumba abandi bakobwa bo muri iki kinyejana. Utwemere tugukirize iyi mpano. Reka abanyamakuru banze bafate batunganye iyi foto.